Haguruka kaze, ntambutse nk'eshatu cyangwa enye nigendera. Imana iranyereka. Katonda andaga. Imana iranyereka usaba. Katonda andaga ng'oyogereza. Ariko ubundi babana bajyaga bakoresha microphone bagiye. Imana iranyereka. Katonda andaga. Iranyereka usaba. Andaga ng'oyogereza. Hanyuma ngiye kureba ndeba urasabye. Nengenza okulaba nendaba ng'oyogereza. Hanyuma kandi ngiye kureba ndeba urakoye. Ate nendaba ng'omukyala omuguzi. Niko bavuga gukwa. Urwo rurandenze icyo kimanyi singiyo microphone icyo ngicyo urakizi icyo nkubwira. Ekyo kyenkugamba okimanyi. Yes, nagiye kureba ndeba urasabye. Nagenze okulaba nendaba ng'oyogereza. Ngiye kureba ndeba urakoye. Ate nendaba ng'omukyala omuguzi. Hanyuma ngiye kureba ndeba so hasigayeho ubukwe gusa. Nendaba nga wasigaddeyo embaga. Niko biteye, niko bimeze. Hanyuma ngiye kureba. Nagenze okulaba. Ngiye kureba ndeba. Nagenze okulaba. Hagati yawe wakati wo n'umukobwa n'omuwala. Ngiye kureba ndeba hajemo, ngiye kureba ndeba hajemo nk'umworera muremure cyangwa se nk'umwobo muremure. Nendaba nga wazzeewo ekinnya ekiwanvu. Ngiye kureba ndeba hajemo nk'umwobo muremure. Nendaba nga wazzeemu ekinnya ekiwanvu. Imana ivugana nanjye. Katonda n'ayogera nange. Irambwira ngo hari abantu. Naŋŋamba nti waliwo abantu. Hari abantu ndebye baje hagati yawe n'umukobwa cyangwa se no kwa sobukwe. Wakati wo ne wasezaala wo ba wakati wo n'omuwala. Ariko ndeba bashatse ngo ubukwe bupfe. Naye ne baagala embaga efe. Urakizi niko kiri. Hanyuma ngiye kureba ndeba. Nagenze okulaba nendaba. Ngiye kureba ndeba uyu mukobwa. Nendaba ng'omuwala. So ngiye kureba ndeba uyu mukobwa barasa n'abamugeretseho ikintu kiremereye. Nendaba nga bamutaddeko ekintu ekizito. Bamuvugaho ikintu ko yagikoze. Ne bamwogerako ekintu ariko yagikoze. Iki kintu ndeba kirimo kirasa nko gutwara inda. Naye nga kiringa okufuna olubuto. Mbe nk'uko bavuga ngo ariko uyu mukobwa ngo yatwaye inda ngo yabyaye umwana. Nga bwe bayinza okugamba nti omuwala yafuna olubuto oba yazaala omwana. Ngiye kureba ndeba mutima uribaza ngo se koko nibyo cyangwa ntabwo ari byo. Ne weebuuza mu mutima gwo nti bwe biri oba si bwe kiri. Hanyuma no mu bintu urimo ubaza Imana, urimo urabaza Imana ngo koko uyu mukobwa nibyo yarabyaye cyangwa ntabwo yabyaye. By'obuuza Katonda omubuuza nti omuwala ono yazaala oba teyazaala. Siko bimeze? Urimo urabaza Imana ngo yarabyaye cyangwa ntiyabyaye. Obuuza Katonda nti omuwala yazaala oba teyazaala. Nkibuuza oba kazaala ninga tarazaire tinkukimanyi. Aha none ngusobanurire. Kati nkunnyonnyole. Nkunyonyole. Aha kare tegereza shako. Uyu mwana mwayikomeye amajigo. Amen. Amina. Uyu mugabo ono omwami yaje hano aza kuba aje kubaza Imana. Yazze wano ng'azze ese uyu mukobwa yarabyaye cyangwa ntiyabyaye? Omuwala yazaala oba teyazaala? Kuko ndiyo ndareba ikintu kiri hagati uyu mwobo. Nendaba ekinnya ekiri wakati uri hagati ye n'umukobwa. Ekiri wakati wo n'omuwala. Ni amagambo ndeba bavuze ngo uyu mukobwa yarabyaye. Bye bigambo bye bayogera nti omukyala omuwala yazaala. Ndi umuhanuzi w'Imana. Kawulira nkugambe ndi Ndi umuhanuzi w'Imana isumba byose. Ndi munabbi wa Katonda. Uyu mwana w'umukobwa ono omwana omuwala ntabwo yigeze abyara. Teyazaalako. Ntabwo yigeze abyara. Teyazaalako. Reka nkubwire brother wanjye. Wulira nkugambe. Witwa nde? Bakuyita ani? Rwanyikiro Robert. Robert, iwanyu ni he? Ewammwe wa? Shembabure Bwera. Wavuye Shembabure. Umva nkubwire Robert. Wulira nkugambe. Imana iravugana nanjye. Katonda ayogera nange. Ubundi we Robert. Gwe Robert. Imana ya so Imana igukunda cyane. Katonda akwagala nnyo. Umva impamvu. Imana iranyereka wowe. Katonda andaga ggwe. Umugisha wawe. Umugisha wawe. So wagiye, so uva ku kantu busa. Ng'omukisa gwo guva ku kantu ka bwereere. Imana yanyeretse umugisha wawe. Katonda andaga omukisa. Wagiye uva ku kantu gato busa. Wagenda nga guva ku kantu katono. Ntabwo ubizi. Tobimanyi. Imana irambwira ngo Katonda ngamba uyu munsi wa none olunaku olwa ibintu ufite si byinshi, ebintu by'olina si bingi, ariko nanone ate naye uri umugabo urihagije, oli musajja weemalirira. Urasobanukirwa? Imana iranyereka ibintu byawe. Nanone ibyo ufite ni ibyawe. Ate naye ate by'olina bibyo. Kandi Imana iranyereka byaravuye ku tuntu duke Ate dukeya. Katonda andaga nti byava ku tuntu Ariko tutono. Imana igenda ikuzamuraho, Naye Katonda n'agenda ng'akwambusa, iguherezaho umugisha, n'akuwa, iguherezaho umugisha, ng'akuwa omukisa, iguherezaho umugisha. Ng'akuwa omukisa. Imana irambwira ngo rero Katonda ŋŋamba uyu mwana w'umukobwa ono omwana omuwala nagera mu rugo rwawe, bw'atuuka mu maka go, akarukandagiramo, n'agalinnya mu buno bwato, butungo bukeya, buno obugagga obutono bw'olina, Imana irenda kubwagura kikakureba. Katonda ayagala kugaziya n'ekikusukkako. Tuvuge ngo amani. Imana irambwira ngo nkubwire ngo Imana igiye kuko uyu ahubwo mbwira ihute vuba ahubwo. Yanguya mangu. Ihute vuba. Yanguwa Ngiye mangu. kureba ndeba uyu mukobwa akuzaniye umugisha. Nendaba ng'omuwala Ndeba uyu mukobwa akuzaniye umugisha. Nendaba nga Ndeba uyu mukobwa ahayiwe. Imana irambwira ngo nkubwire ngo Katonda naŋŋamba nkugambe inyuranishe n'ibigambo abantu bavuze. Ayisiŋŋanya ebigambo abantu bye baayogera. Inyuranishe n'ibigambo abantu bavuze. Ayisiŋŋanya ebigambo abantu bye baayogera. Inyuranishe n'ibigambo abantu bavuze. Ayisiŋŋanya ebigambo abantu bye baayogera. Umutima wawe wari uhangayitse. Omutima gwo gubadde guyiriri. Umutima wawe wari ubabaye. Omutima gwo nga gumulumi. Wibazaga ngo Mana, kubera iki, kuki byagenze bitya? N'ogamba Katonda Imana lwaki irambwira ngo yange? nkubwire ngo nta kibazo gihari. Katonda ŋŋamba nti teri kizibu. Genda urongore umugore wawe amahoro. Genda otwale omukyala wo.